ni ikibazo Madame Jamel Al-Barwan Hamoud Salim agaragaza ko yariganije ubutaka bwe n'umuturanyi we Mukabarisa Josephine ngo yihaye ubutaka bwe akabwubakaho inzu y'igorofa nyuma urukiko rukaza gusanga ibyo Mukabarisa yakoze bigize icyaha rukanzura ko Mukabarisa acibwa miliyoni 12 ariko inyubako ye ntisenywe mu rwego rwo kwanga kumuhombya Mukabarisa yemeye kwishyura ayo mafaranga ngo Mukabarisa ntiyanyuzwe yongeye gufata metero kari 1,100 zajyamira naza zubakaho urukuta rw'amabuye ndetse n'irembo ryinjiriwe muri hoteli ni mu gihe imyanzuro yafashwe n'urukiko rwisumbuye rwa Rubavu igaragaza ko ubutaka uyu Mukabarisa yubatseho ari ubwa Madame Jamila ibintu binagaragara mu byangombwa by'ubutaka by'uyu mubyeyi ingingo ituma uyu mubyeyi Jamila yibaza impamvu Mukabarisa yiha ubutaka bwe ubuyobozi burebera none imyaka ikaba imaze kuba 10 ntacyo bukora ngo kandi nta watagereje ikibazo ibi ngo bituma uyu mubyeyi utazi kuvuga ikinyarwanda neza akeka ko haba hihishemo kabitugu kwa ngiye kubona mbona atangiye kumfatira ubutaka abutwara nahise njya mu rukiko ibintu bijya mu rukiko biva mu rukiko bigenda muri ambusman babyohereza hani Gisenyi bagiye kuteza kya munara niho yaje kwemera kwishura noneho kintangaje nuko kubona ho kugira ngo baze bakemure kibazo kuko kimeze bakashaka kufata ubutaka bwanje bungana na metre 1,050 niba tari 100 baka yes bakabifata bakabimuhereza Mukabarisa kandi ari njewe ufite kipapuro ari njewe wishura imisoro hari giye aba yatanga rushwa ariko ngewe ndabombifitiye ubuhamya icyo ni mwegwe mushobora kubikurikirana ubutegetsi bubikurikirane bamenye koko uyo rushwa barutanga ni ikibazo uyu mubyeyi avuga ko yagejeje ku nzego zitandukanye bikanga bikananirana akaza kwiyambaza urw'umuvunyi nabwo bigakomeza bikanga ahitamo kwiyambaza urw'umukuru w'igihugu nk'uko abyivugira nubwo uyu mubyeyi atabisobanura mu kinyarwanda gitomoye abo mu muryango we bavuga ko nabo ntako batagize ngo bageze ikibazo hashoboka hose byageze naho inkiko zo muri akarere zitegeka ko ubutaka bw'uyu mukecuru bwakongera bugapimwa neza nibura inshuro zirenze imwe ariko agahabwa ubutabera nabyo byaranze bibyo byubusa kuko ngo uyu Mukabarisa yakomeza gutamba mirirangizwa ry'urubanza kugeza naho yirukanye umukozi waruje gupima ubutaka ngo hamenyekane ibipimo bya nyabyo ahubwo ikibazo aho kiri nuko baza bagatwara square mita ku cyangwa cyacu cy'ubutaka baza bagafata square mita 1,050 ku cyangwa cy'ubutaka izo square mita ziriho za zituvanwa kuri raporo bakora rero birumvikana ko ruswa irimo niba baguhereza ubutaka butakwanditsweho iyo ni ruswa ubwo umunyamakuru wa Radio na TV 10 yataragaye inkuru yagerageje kwegera Madame Mukabarisa ngo yumve icyo avuga kuri iki kibazo maze atubwira ko ntacyo yatangariza itangazamakuru kuko ngo biramutse binabaye twabanza tukamwishyura ntituzi niba yatebyaga yanabanje kwanga ko abanyamakuru bafata amafoto ndetse ubwo bari aho bamusabaga kwerekana icyangombwa cy'ubutaka bwe nabwo yanzaragarama icyakora Nsengiyumva Jean umujyanama wa guverineri w'intara y'uburengerazuba waje uherekeje umukozi wo mu butaka ku rwego rw'igihugu avuga ko ikibazo cyabayeho ari ukumwe muri aba bashoramari atishimiye ibipimo yahawe n'inzego zipima ubutaka ikibazo ngo cyarakurutse kirenga n'urwego rw'intara kigera ku rwego rw'igihugu icyakora uyu mujyanama wa guverineri yizera ko ubwo haje mu bakozi b'urwego rw'igihugu nta uzongera kubona urwitwazo ntabwo ivuguruje urukiko rwategeze ko bapima urumva barapima umuturage avuga ko batamupimiye neza ntabwo ari kunanira akarere urumva ni ukuvuga ngo ni urwego bagiye bajuriraho ni ukuvuga ngo mbere akarere kaje gupima mu gupima bavuga ko ibipimo babona batabyishimiye muri umwe muri bavuga ko ibipimo atabyishimiye biyambaza intara irapima bavuga ko atabyishimiye bayinda kurangiza urubanza mu kimbo avuga ko atabyishimiye haje urwego rw'igihugu kugira ngo rufate ibipimo barebe nimba koko ibyo avuga byo kuba bataramupimiye neza bifite ishingiro muri akarere ka Rubavu hagiye akunda kumvikana ibibazo muri serivisi z'ubutaka abaturage bashinja abazitanga kurya ruswa no kugendera ku cyene wabo icyakora nanone hari abaturage muri iyi minsi basa n'ababyinira ku rukoma kuko abo bagendaga bashinja gutanga serivisi ari ukubanje kwapfumbatisha akantu ngo bagenda bagabanuka kuko ubu magingo ya ngo hari abagiye birukanwa abandi bagahindurirwa imirimo cyangwa bakoherezwa gukorera mu tundi turere
gusa nanone ku rundi ruhande hari n'abandi badatinya kuvuga ko urwisha yankarukiyirimo. D'Antoni Gasigwa TV 10 mu karere ka Rubavu.